kuko bafite umutima wo gucika intege cyane ngo yabonaga idini abantu barishizemo bashinga ibyumba bajya no mu yandi bakunze kwita amacaci. Yego. Habonetse komenti zigera kuri 92 mu munsi umwe. Yego. Habonetsemo komenti zirenga 30 zivuga ko hari abantu bari basanzwe bafite amakuru. Hari nk'iyo nasomye mu kanya, umuntu yanditse aravuga ati twe turi mu majyepfo, Imana yatubwiye yuko tugiye kuyoborwa n'umuntu ukiri mutoya. Yego. Ngo kandi ngo Imana iramushyigikiye ngo kuko yavuganye nabo. Haboneka indi komenti nayo ivuga ko hari umuntu ngo ni umubyeyi ngo we ngo yaramaze iminsi abirota ngo bari kuyoborwa n'umuntu w'umusore ngo ukiri mutoya ngo kandi w'inzobe. Ese ariko ubwo habonetse n'izindi nyine zimubaza ati birakwiye ni ibiki? Aho sinavuga ko aziye igihe cyane ko hari kuboneka abantu bavuga ko basengera muri ADPR kandi ndetse bakaba barahawe amakuru n'ijuru. Ikibazo aho kiri twakagombye kwibaza twese nk'abasenga Imana. Yego. Twakagombye kwibaza ngo kuba ADPR yayoborwa n'umusore yego bifite izihe nyungu Imana? Ese gifite Imana inyungu nuko yayoborwa n'umusore cyangwa nuko yayoborwa n'umuntu ushyira mu bikorwa iby'Imana ishaka? Kuba yaba ari umusore cyaba ari ikimenyetso kigaragara ko ari uzashyira mu bimenyetso iby'Imana ishaka, yenda navuga ngo yaberetse ikimenyetso gusa. Yego. Kuko hari igihe Imana Mungu alikwambia kwamba utaongoza ADPR Rwanda. Ndiyo, mimi nitaiongoza ADPR Rwanda. Nina maswala mawili wala matatu. Umesema kwamba una masters kutoka Kongo ya theology. Ndiyo. Sasa ulienda maombini ukaomba Mungu akakukubalia kwamba utaongoza ADPR Rwanda, uliongea na Mungu au uliongea na shetani? Si kuongea na shetani, mimi nimeongea na Mungu. Yeye akaniambia se utaongoza ile ADPR Rwanda. Ndio maana saa imefika. Ase? Wewe ni mchungaji? Mimi niko mchungaji kwa kanisa la ADPR. Kwa kanisa la ADPR. Sasa hiyo umvise katika mshiagwana nacho. Mbona uko barashinda se cyo Fred uramuzi? Barashinda mu. Ndumva ndangaje cyane. Baza wumve. Nakwa prezidenti kisa polo kagamya prezidenti na pire kwiyamamaza. Tangazwa impamvu wenda we wanditse yo comment utasuwe n'Imana. Birashoboka ko wagize intege nke Imana ntiyakusigenderera, ariko ndategetse mu izina rya Yesu irijo rusurwe n'Imana kugira ngo nawe umenye neza ko ntawundi ari je Daniel Imana yahagurukije kugira ngo akuyobore mwarumwe rugendo. Rero ikigaragara cyo benshi barabifite, ndetse n'abayobozi benshi mu matorero aya makuru Imana yarabagendere barayafite, ndetse n'abakristo benshi barafite bari mu kunyandikira ati ni koko ni wowe twari dutangira gende nk'umunyabwenge kandi acunguza uburyo umwete kuko imisi ari mibi. Ndetse kandi ndatangaza kugira ngo buri gace kose wayoboragamo, buri paruwase wari uyoboye, buri mudugudu wari uyoboye kumuyobozi Imana y'imitso kugira ngo ntangaze aya magambo ndatangaje ndavuga ngo tangira utoza abantu urukundo, tangira utoza abantu guhindura imigendere ndetse n'imyitwarire kuko Kristo aje guhemba abakoze neza. Imana inzanye mu gihe nk'iki kugira ngo ntangaze aya makuru, kugira ngo mbatangarize ngo mutangire mwirinde uko mugenda. Namwe ba Kristo bari Imana zitandukanye mukurikira ubutumwa cyangwa se social media ndawuni n'Imana yashyizeho kugira ngo mvuge aya magambo, tangaze aya magambo, mutangire mwirinde uko mugenda, mutangire mugwiza ahubwo nawe nakwiyegereza kugira ngo dukorane umurimo w'Imana. Cyo kwemeye cyo
Bwana mutumishi, bwana mukozi w'Imana, ndizera ko bizashoboka kuko ahubwo we bihanga amaso uzumva ndi kuguhamagara wowe Niyonzima Claude ati byahageze ngwino mfate mu maboko dukorane umurimo w'Imana tuzuri turagira intama z'Imana kandi ndazi ko bizagenda neza. Adeteri bivuga yuko igiye kwimika abadamu bakaba bashumba. Uwo murongo niyo waba urimo wo kuzakomezanya n'abadamu bashumba cyangwa ugahindura nk'uko Sibomana Jean atumirwa agatanda bari barigize ababishopu hanyuma Karuranga Ephrem na Karangwa John bagezeho bagahita iby'ububishopu itatu y'ububishopu bakayikuraho. Bakunzi bacu kandi bakunzi b'ijambo ry'Imana turaburamukije mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe. Uwiteka Imana abagirire neza aho muherereye hose. Natwe turaho turashima Imana. Ndabinginga kugira ngo mukore subscribe, share ndetse na comment kugira ngo ubutumwa bwiza bugere kure. Hanyuma rero uyu munsi twongeye gushima Imana ko twongeye kubonana n'umukozi w'Imana ufite icyerekezo cyiza kandi kidasanzwe. Uyu munsi ni umugabo uhagarara ku ijambo rya nyiri jambo. Nta wundi rero turi kumwe ni umukozi w'Imana Daniel kandi mwamubonye arabyibushye, ni umugabo w'ibigango kandi mu mwuka ndetse no mu mubiri. Uraho neza nyakubahwa Daniel? Muraho neza munyamakuru. Amakuru yawe turashima Imana ikiturinze kandi twizeye ko ikomeza kuturinda. Imana ihabwe icyubahiro. Mwaramutse mute? Bo twaramutse neza turashima Imana. Twabonye bucya. Murabona namwe ko tumeze neza. Yego. Ndetse n'abadukurikira barabibona tumeze neza. Turashima Imana cyane iracakomeje kubana natwe. Imana iracakomeje kubana natwe ihabwe icyubahiro. Hanyuma mukozi w'Imana Daniel, imbere yuko ngira ibibazo nkabengahe nkubaza, reka ngusabe ubanze usenge Imana. Data mu izina rya Yesu, turagushimye kuba tugeze iyi tariki turi amahoro. Wagize neza kuguma kuturinda, twabonye gukora kwawe, twabonye neza yawe, twabonye gukomera kwawe. Tuzamuye ijwi ryacu dusenga kugira ngo iki kiganiro ubane natwe, kandi umuntu wese ubasha kudukurikirana abane natwe. Mwami umuheze umugisha kandi buri kimwe cyose akeneye abashe kukibona, kuko kudukurikirana ukora ibidasanzwe ndetse utuyobore. Twe nitwobasha kwiyobora, ariko wowe Mana utuyobore kugira ngo ico wateguye abantu bagomba kwakira babashe kukigezwaho nawe. Ureke Mwuka Wera yobore iyi gahunda yose y'iki kiganiro kugira ngo tuze ku Mwami kuyisoza ibintu ari amahoro kandi ibintu bimeze neza. Asanti kuri mu kumwe natwe, asanti kuri kubigenza neza kandi ukigaragaza, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze cyane, Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro ku bintu byose birimo bigenda neza. Daniel umukozi w'Imana, mu minsi ishize nyuma yuko tugiranye ikiganiro, uri mu karere ka Rusizi. Yego. Kuki utari wambwiye ko ufite gahunda kwimuka? Bo ntago nari mfite, ntago nabikubwiye. Ahubwo byose byakozwe n'Imana. N'Imana yabintegetse. Burya warahavuye, navuga ko wagira ngo ni umugisha waruzanye. Imana itintegeka kwimuka, mpita nimuka. Ubu gutya ndi mu mugi wa Kigali, Imana yabikoze neza. Yego. Urakoze cyane, Imana yabikoze neza, natwe turishimye. Hanyuma ese twari twagiranye ikiganiro utangariza isi yose uyibwira ko ugiye kuyobora umukumbi mugari, itorero ADEPR.
Kandi bimenyerewe ko umushumba agomba kuba ari mu gihugu ari mu mugi wa Kigali niho hari icyicaro niho hari biro nkuru ese hari aho byaba bifitanye isano no kwimuka cyawe no kwimuka kwawe cyane ko unegereye Dove Hotel niko bimeze cyane impamvu naje muri Kigali nagombaga kwegera icyicaro kugira ngo bintu bibashe kugenda neza niyo mpamvu rero naje igitaraganya ariko zanwe n'Imana kugira ngo mbashe negere ibiro byanjye bigomba kuba biri kuko mu minsi iri imbere ndababwiye ngo ndatangira gushyira amategeko mashya ndetse ndatangira kuzana impinduka nshya narehegere rero kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza ntabwo nagumiriye kandi kicaro cyanjye kiri mu mugi ni byiza ko negera umugi kugira ngo mbashe kuhegera nyuma yuko dukoranye ikiganiro inavuga ngo feedback zavuyemo zimeze zite haba hari abantu baguhamagaye cyangwa se abantu bakubwiye bati yenda ibyo bintu natwe tubifite amakuru cyane ko itorero ADPR dusanzwe turiziho nk'itorero rifite abanyamwuka icyo kintu cyabayeho hari abanyandikiye n'abampamagaye bambwira ko ariko kigiye kigeze ku Imana yabambishuriye hari nabambwiye ko babibonye mu nzozi nabandi bazeretswe nabandi Imana bibabwiye ko ari njye uzaza Danieli turutse mwakari akarere nje kuyobora itorero ry'Imana rero Imana yabinyurije muri beshi narahamagawe cyane ndetse n'abantu Imana bari bafite amakuru ko ngomba kuzaza kayobora itorero ry'Imana ndabasaba kugira ngo bakomeze kunsengera kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze gukorwa neza kuko Imana uteguye rero barabyeretswe n'ubaracyabyereka Imana ikabishimangira ibanyurijemo ikabwira ati uriya niwe natoranije rero biravugwa cyane ndahamagarwa cyane hari n'igihe mpamagarwa ijoro ryose nkararampamagarwa nitaba telefone z'abantu Imana yagendereye bambwira ati komera mukozi w'Imana uri mu mugambi w'Imana urakoze cyane Daniel uyu munsi hari abantu bashoboye kugaragaza aho bahagaze bakavuga bati biriya bintu ntabwo ari byo ati ndetse ntibyanashoboka abo bantu ni iki wabatangariza aka kanya ngo mpere ku ruhande rwabo baravuze bati ADPR nta bibazo dufite ibibazo twari dufite Izayi yari yagerageje kubikemura kandi nawe mu kiganiro twagiranye ntabwo Izayi wigeze umuvuga nabi ntiwigeze ugaragaza ko hari ikintu cyamonaniye ariko wowe ugahamya ko uje kumusimbura none impinduka uzanye ni iyihe impinduka ya mbere nuko kambanze nsubize kuri ico cabo bantu babihinyura ntibabyemere ntabwo abantu bose ariko bemera ariko birakwiriye ko bakanguka bakamenya nibatamenya nta wundi muntu bazamenya ndetse nibatambona ngo bandebe babyizere bizabatungura kandi barabibwiwe rero abantu bose bari mu mpande zitandukanye nibemere ko ari nje muvugizi wa ADPR Imana izanye mugenkiki babyizere bakomeze kunsengera rero nibatabyizera bizabatungura kandi bitari bikwiye niyo mpamvu Imana yanzanye kugira ngo bamenye hakiri kare Imana yamaze kuntegura rero igihe kirageze kugira ngo nicare kuri iyi ntebe ibintu bikomeze kugenda neza rero impinduka ya mbere igomba ngomba kunzanye ndetse nzanye cyane nuko abantu bagomba kugaruka muri zabihe byo gusenga ndetse tugasenga Imana tuyizeye tudashingiye ku bindi tugasenga Imana dufite urukundo tudafite inzangano mu mitima yacu tukongera tugafashanya nk'uko zahozeho tukongera tugasabana nk'uko zahozeho ayo matiku ndetse n'amacakubiragenda
agenda aboneka hamwe na hamwe tukabasha kuyakuramo kugira ngo twubake itorero rikomeye ndetse riyobowe n'umwuka wera w'Imana ndetse rifite ikerekezo cyo kugana mu bwami bw'Imana. Narayiriye Imana ko kuba imaze kungirira kino kizere ikanyimirira gushumba itorero rya ADEPR nta muntu n'umwe uririmo ndazageza mu bwami bw'Imana. Umuntu wese uririmo yaba ari umugore, yaba ari umukobwa, yaba ari umugabo, yaba ari inde, tugomba kuzagena naze nkamurikira Kristo ati ngizi ntama wambaye kuyobora. Zakora ibishoboka byose mu bushobozi Imana izama kandi Imana izabimfashamo bizakunda ndazizeye. Murakoze. Urakoze cyane. Hano hari comment imaze umunsi umwe igeze ku kiganiro twakoranye cyambere. Iyo comment iravuga ngo abantu barabwirwa n'iki ko ariyo yagutumye, si wowe wari kubyitangariza kuko Imana ifite abakozi benshi. Ngasubize comment, reka nyisubiremo. Abantu barabwirwa n'iki yego ko ariyo yagutumye, si wowe wari kubyitangariza kuko Imana ifite abakozi benshi. Icyamere zamaze gutangazwa n'Imana, niyo mpamvu nakubwiye ngo hari abantu benshi bamaze kuzerekwa, hari abantu benshi babirose mu nzozi tangazwa. Impamvu wenda we wanditse iyo comment utasuwe n'Imana, birashoboka ko wagize intege nke Imana ntiyakusigenderera, ariko ndategetse mu izina rya Yesu iri joro usurwe n'Imana kugira ngo nawe umenye neza ko nta wundi ari je Daniyeli Imana yahagurukije kugira ngo akuyobore mwarumwe rugendo. Rero ikigaragara cyo benshi barabifite ndetse n'abayobozi benshi mu matorero aya makuru Imana yarabagendere barayafite ndetse n'abakristo benshi barafite bari mu kunyandikira ati ni koko ni wowe twari dutegereje Imana ishoje izo yatubwiye. Rero nawe Imana irakugenderera, nge naje kugira ngo nsohoze icyo Imana yavuze, nicyo kintu cyatumye aza kwitangaza amakuru ndetse kandi ntakibasha guhagarika umugambi kandi w'Imana ugomba gusohora. Urakoze cyane. Hari abakunzi bacu, bakunzi b'Imana irahari TV, turabakunda kandi turabashimira ku nkunga yanyu mudahwema kutugaragariza. Uyu munsi ndi gusoma comment zaje ku kiganiro nagiranye n'umukozi w'Imana, umuvugizi uwitegura ku muvugizi mushya, we niko abivuga kandi akavuga ku ijuru ribihamya. Hano hari comment nayo imaze umunsi umwe igiye hano ku kiganiro abantu bajyaho barayibona. Iravuga ngo ntimubipinge uyu musore narose atuyoboye, ntangariye Imana. Ese urabyumva ute nk'umuntu utangaje inkuru benshi batayumva ariko akaba hari kuboneka abantu bavuga bati twebwe twarabibonye, twarabirose, wagize iyerekwa, uhise wiyumva ute wumvise ko hari abandi bantu bafite ayo makuru? Ibi ni ibintu bimpamiririza koko Imana yantumye ari ukuri kugira ngo nyobore itorero rya ADEPR. Ni ikimenyetso n'ibimenyetso bigenda bingaragariza ko Imana iri kumwe nanjye. Hari n'abandi batanditse comment bagiye bampamagara ndetse bari mu iryo torero bafitemo n'imyanya ikomeye, barampamagara barambwira ati komera ayo makuru turayafite kandi ntuhungabanywe n'umuyaga, Imana iragushigikiye. Rero ni ikimenyetso kinyereka ko Imana iri kumwe nanjye kugira ngo nshumbe rino torero Imana inkoreshe z'ubutwari mugengike. Urakoze. Hano hari undi nawe waje umukurikiye yavuze ngo imfubyi isahirageze, nimuhumure umugisha nubane namwe. Nubane namwe ni gushyigikira. Yego. Imana ni gushyigikira. Uwo nawe yaje mu kimbo cy'uyu. Ntabwo nibanda kuri comment nziza, abantu bajyemo barazisomera. Yego. Rero iyo comment ivuga ngo imfubuzi niki biri mu binshingana Imana yampaye. Kuko Imana yambwiye ko
ngomba kutazita kuri babandi bagaragara nk'abamaze kugera kure bateye imbere ahubwo nzite ku mfubyi ziri mu itorero cyane nzite ku bakene bari mu itorero ndetse n'aba bashoboye bamaze kugera ku rwego rwo hejuru nganirize n'ab'imitima yabo ibashe kuzura urukundo kugira ngo twese twuzure urukundo maze ufite imyenda ibiri aheze umwe utawufite rero icyo kintu uwo muntu yayishuriwe nawe nuko isayirageze kugira ngo imfubyi zibone agaciro ndetse n'abakene n'abatishoboye babashe kubona icyerekezo nyacyo bahindurirwa ubuzima Imana ingoresheje urakoze cyane hari undi nawe wanditse comment hano yavuze ngo niba atari byo kwikina by'iki gihe byaba ari sawa Imana ikurinde yego undati amena nimugerayo muzatwibuke umukozi w'Imana uwiteka aguhe umugisha amen undi nawe yanditse aravuga ngo rata kimwe nuko hari abantu bagifite inkoni y'ubushumba nimba koko Imana ariyo ikwimitse bagarure bakore umurimo w'Imana yego ndabona ari Gilbert ntakiruta Imana sinzi rero niba hari kintu hari indi message ne comment ni nyinshi ndabona ni comment zigera kuri 93 zigiye zitandukanye hari abantu bagiye bavuga bati ibi bintu nibyo abandi bati ibi bintu sibyo uyu munsi wa none byanteye kongera kugukenera kugira ngo tuganire utubwire koko uracyahagaze uracyashikamye uracyashize amanga kuvuga ko byanga byakunda ari Imana yakubwiye kandi ko ugomba kuriyobora icyambere cyo mbwira abantu abari impande zitandukanye ari ababyemera n'abari mu kubishidikanyaho ndagira ngo werekano kanya ntibongere kubishidikanyaho nje Daniel ni Imana yampagurukije ni Imana yabitegetse imari irabishimangira nje ugomba kuyobora itorero rya DPR ninge muvugizi ntawundi mutegereje uretse nje ndawundi muzabona uretse njewe kuko mpagurukijwe n'Imana mu gihe nk'iki kugira ngo usohoze icy'Imana ikeneye ndabizi neza ko hari ababoneka bagomba kurwanya ariko kandi nta muntu ushobora kurwanya icyo Imana yavuze naratangaje ndavuga ngo umuntu ushobora kwitambika umugambi w'Imana Imana ishobora kumukura mu nzira kugira ngo ijambo Imana yavuze ribashe gusohora rero rigomba gusohora Daniel nimpamo inkuru nimpamo aya makuru nayukuri ntakizayavuguruza ninge muvugize Imana ihagurukije niyo mpamvu ubona nehegereye negere hafi y'ibiro zanje kugira ngo ngumeze kubisengera ndetse nabisengera nzatura handi mavuta mashya kugira ngo ubwo ngiye kuzicaraho bizagende neza si akagire ikintu cabasha kumpungabanya rero abantu barava hari umuntu ushobora gutekereza ngo nukwikina si uzo kwikina z'abiki gihe oya ahubwo ni uzukuri kandi mugiye kubibona vuba mutegereze gusa mukomeze kunasengera aya mabuye ntaca zantwara kubera ko ndahagaze meze neza kubera ko mpagararanye n'Imana rero nimuhumure mukomere ni uzo kwizerwa kandi bikwiye kwemerwa kuko ari Imana yabivuze rero ntuzakundire kutungurwa kandi warumvise ahubwo sha wumva ndetse me utaratungurwa nimwumve kandi mubyemere bitarabatungura nico kintu Imana ishaka Yesu yavuze amagambo akomeye yari umuntu bagendanaga witwaga Tomati yazaga akunda gupfa kwemera ibintu zose ariko Yesu aramubwira ngo mwebwe munyizera mumbona ariko wahirwa umuntu uzanyizera atarambonye rero birashoboka ko udafite kwizera ariko uhiriwe nuwamaze kuzizera atarabona nayicayeho tangira uzizere ntarayicara kugira ngo ni nayikaraho uzavuga uti narabyizeye dore bigize gute birabaye birasohoye
rero abavuga ngo sinabasha kubayobora ntaho mwaye nta kintu na kimwe cyatuma ntayobora itorero ry'Imana kubera ko biri mu nshingano nawe n'Imana. Hari abavuga ngo ufite amashuri angahe, amashuri mfite ni menshi arahagije ariko siyo nirata. Icyo nirata ni uko nahamagawe n'Imana gusa, kuko umunyamashuri udafite umwuka w'Imana byamugora cyane gukuzuza inshingano z'Imana ishaka, ariko kuko amashuri arahari ndetse n'umwuka w'Imana urahari ni tuze muhumure tuzagendana neza mu izina rya Yesu. Reka ndebe umwe mu bakozi b'Imana sinzi niba ndibuze kumubona kuri telefone kugira ngo twumve ikintu abivugaho. Ni umwe mu bantu bakurikirana bya hafi cyane umurimo w'Imana. Yego, noneho twumve niba hari ikintu yabivugaho. Uyu nguyu ari kuyivugiraho. Reka numve ko tugerageza undi. Yego, muraho neza nyakubahwa Pastori Claude. Yesu nashimwe. Uri live mu kiganiro, nagira ngo umpe nk'iminota nk'ibiri yonyine kugira ngo tuvugane. Hano hari umukozi w'Imana guturuka mu karere ka Rusizi. Avuga ko Imana yamubwiye ko agomba kuyobora idini rya ADEPR. Ntabwo ari impaka, ahubwo ndabahamagaye kugira ngo numve ko ayo makuru mwebwe mumaze kuyabona mwayafashe gute, ese mwayatekerejeho iki? Afite amashuri angahe? Avuga ko afite segonderi, akagira teolojia icyiciro, ndibazambwiye ko ari ibyiciro bibiri. Ntabwo nabashije kubisobanuza cyane, ariko biragaragara ko amashuri ayafite. Umubaze teoloji afite ni iyihe? Ni lisansi, ni masters, ni teoloji, ni iki? Yavuze ko afite masters. Oya, yayikuye mu cyo kigo kizwi. Ariko nibaza ko diplome zaho ari international. Mbonye, nta kibazo. Icyo gihe RGB ni igenzura, kuko iyo batanze sitati RGB iragenzura ifite ikigo cyitwa shitani wavuganye n'Imana azizena, niba ari shitani wamuvugiyemo ntibizakunda. Niba ari Imana azizemera. Ariko arumva azayobora ryari? Namuguhereza mukavugana nta kibazo. Wumve mumve. Musubiza. Murakoze cyane. Ndateganya kuyobora mu gihe ntabasha gutangaza, ariko mu gihe k'Imana kiracyahari. Si ngombwa kugitangariza kuri kamera, ariko ni byiza ko tugitegereza twese. Kiracyari mu ibanga. Alo? Alo? Ndavuze ngo kiracyari mu ibanga. Ndakubaza ngo Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Habari ya kushinda. Muzuri sana mtumishi wa Mungu. Salama. Mungu alikwambia kwamba utaongoza ADEPR Rwanda. Ndiyo, mimi nitaiongoza ADEPR Rwanda. Nina maswala mawili wala matatu.
umesema kwamba una masters kutoka Congo ya theology. Ndio. Sasa ulienda maombini ukaomba Mungu akakubalia kwamba utaongoza Adeperi Rwanda, uliongea na Mungu au uliongea na shetani? Si kuongea na shetani, mimi nimeongea na Mungu. Yeye akaniambia se utaongoza ile Adeperi Rwanda. Ndio maana saa imefika. Ase? Wewe ni mchungaji? Mimi niko mchungaji kwa kanisa la Adeperi. Kwa kanisa la Adeperi. Sasa hiyo umvise katika mshiagwana nacho. Nacho bisenga kivi cha bishakwizana ariko rekatege mu Rwanda batwumve. Yego. Yungu zuki imana yakubwiye kuyobora Adeperi y'u Rwanda. Uyu munsi wa none wabuyobora iyo paruwasi cyangwa uwuhe mudugudu? Mbo njyewe mudugudu nyobora umudugudu wa Adeperi, maze igihe kirekire mpayobora, uretse kubera inshingano nyinshi ndetse no kujya mu ivugabutumwa cyane, no kwiga cyane. Sinkunda kuwaboneka ariko hari unyungirije ubuhari. Bwana, ntabwo amazina yawe nyazi, ariko abantu bashobora kugira ngo waje gutwika kubera ko kuri imihanda abantu bamenyere nk'abatwitsi gutwika kandi bishaka Teogeni. Bishaka Teogeni yaje atwika avuga ko ari umwadeperi atari umwadeperi. Yego. Yaratunzwe ari umuntu w'intuze, no kugeza umunsi wa none ibyo avuga byose ugasanga ari ibintu by'ugutwika gusa ahita bikaratwikika neza mu bigaragare. Wowe uyu munsi wa none waba uri gutwitsa uri utwitsi, uyu munsi wa none urumva nta bwoba ufite iyo uvuga ngo Imana yakubwiye kuyobora Adeperi, ukaba uvuga ngo uyobora ngo nzahaha ngo ukuberwe inshingano. Imana yagushyira mu nshingano zo kuba umushumbuka iri guzerera? Oya, ntabwo nzerera. Kuba najya njya mu biterane impande n'impande ni umurimo w'Imana. None nkubaze, hari umukozi w'Imana ugira umupaka wanda agomba kugarukira? Muri Adeperi umwe kuri umushumba kandi iyo bandavuga na ndayizeyiza nk'umushumba mukuru n'abakozi kuri gifte ya Adeperi cyangwa kuri teroro ya noze ya finance yo muri Adeperi y'abapastori bahembwa imishahara? Cyane nago nzi, ndetse kandi nimva no mu kiganiro ndashaka kumuvugisha nkazahura nawe tukaganira, kuko mfite ubutumwa bwishi nawe n'Imana tugomba kuganira turi kumwe. Uragira uti akorera kuri Doze Hotel aho ngaho ku Gisozi. Agiwe ndibaza mu by'ukuri abantu bashaka kukumva bakavuga bati uyu muntu ni muzima arwaye mu mutwe, araza gutangaza kuri social media ngo azayobora Imana yakoranye nawe akubwira ngo dutubwire kuri social media. No kuza kuri social media nabyo ni ukuvugana n'Imana, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugutwika, ahubwo naje kuri social media ari Imana ibitegetse, kuko yabonaga ko igihe cyangwa kigeze. Kuko kigeze rero ni byiza ko ntangariza isi ko ari njewe ari ntawundi Imana itumye kuyobora itorero Adeperi uretse njewe. Urumva uteganya kuzayobora mu gihe kingana iki muri uyu mwaka? Icyo gihe ntabwo ndi bugitangaze, niko nakubwiye, ahubwo uzabibona kuko nawe uzaba ukiriho. Uzabibona, ntabwo ari kera. Nagiye maze i Kigali. Ngewe nsa n'uwaraye ushitse n'ubundi iri joro neza, kuko uyu munyamakuru yansanze iyo za cangugu n'ubundi aho narindi azi byinshi. Ego. Nuba umuvugizi wa Adeperi nkiriho. Ndiko pasike Jogi Makoroge. Ukicara ku ntebe ugatorwa Adeperi ikagutoroka mu muvugizi mukuru ureteza pa Adeperi. Yego. Uzambwire ngo pasike rya zina rya mbere ry'ubupasike nabaye umuvugizi wa Adeperi ku rwego rw'igihugu? Ahubwo icyo nakora ntabwo nakubwira ngo iryo zina ryiyambure, ahubwo nawe nakwiyegereza kugira ngo dukorane umurimo w'Imana. Eh.
Bwana mutumishi, bwana mukozi w'Imana, ndizera ko bizashoboka kuko ahubwo we bihanga amaso uzumva ndi kuguhamagara wowe Niyonzima Claude ati byageze ngo inumfate mu maboko dukorane umurimo w'Imana tuzuri turagira intama z'Imana kandi ndazi ko bizagenda neza. Adeteri bivuga yuko igiye kwimika abadamu bakaba bashumba. Uwo murongo niyo waba urimo wo kuzakomezanya n'abadamu bashumba cyangwa uzabihindura nk'uko z'uwo mana Jean atumurwa gatanda bari barigize ababishopu hanyuma Karuranga Ephrem na Karangwa John bagezeho bagahita iby'ububishopu itatu y'ububishopu bakayikuraho. Buriya icyo menya neza ko abadamu mu gihugu cyacu bafite ijambo ndetse no mu by'Imana ntago twabima ijambo. Nimba bafite uwo muhamagaro ntacyatuma ntabimika kugira ngo bakore umurimo w'Imana rero umuntu witwa Barashida se cyo Fred uramuzi ndumva ntangaje cyane baza wumve akwa prezo ari kisapo kagame ya prezo kandi na pile yo kwiyamamaza nyuma kubera ko yarashyigikiwe n'umuryango FPR Inkotanyi hanyuma undi witwa Diane Bishima Rwigara nawe ariyamamaza ni umukobwa witwa Barashida Fetiko Fredi nawe ariyamamaza witwa Philippe Mpayimana nawe ariyamamaza bakora muri Minisiteri ya Biro w'Ubumwe bw'Abanyarwanda hanyuma Fetiko Fredi biza kurangira asaze mu mutwe ajyanwa mu ivuriro ry'abasazi b'indeho. Murakoze cyane bashimira ubushobozi. Murakoze mushumba Imana ikugirire neza murakoze. Witegure gusa inshingano nye nzagushaka amaze kugera kuri iyi ntebe tuzaganira byinshi bitandukanye. Murakoze. Yego nta kibazo. Urakoze cyane mushumba Imana iguhe umugisha. Yagiye. Yego, bakunzi bacu rero na kare gaciyemo twari duhamagaye umupastoro witwa Niyonzima Claude. Impamvu twari tumuhamagaye nuko yagerageje kumvugisha ambaza atese uwo muntu ibyo bintu nibyo koko birashoboka. Ni ngombwa rero kugira ngo tumuvugishe. None nsanze wa mushumba afite impano idasanzwe yo kugarura abagiye, yo kugarura intama zatatanye. Claude mu kuvugana nawe kuri kamera nawe abikuyemo isezerano. Reka tubitegereze iby'Imana, ntabwo dukwiye kubipinga kuko na nyuma ya zero irakora. Amen. Tuza kureba abakozi b'Imana bagiye bayikorera mu byose byatambutse mu by'ukuri bagiye bayikorera kandi neza umurimo w'Imana ukagenda neza. Hanyuma umukozi w'Imana ikiganiro mugiranye na Niyonzima Claude avuzemo abantu bagiye bagerageza kwiyamamaza muri politike. Tubonamo n'uwitwa Barafinda biragusetsa cyane. Ni mpamvu kibi gusekeje cyane? Impamvu binsekeje, impamvu ya mbere nuko abonye biri kure yanjye bitewe n'abandi babigerageje ntibyakunda. Ariko ndasetse cyane kuko nsanze kwizera mfite kuri hasi y'ibyo yatekerezaga. Njye kwizera mfite kunyemerera kurenga urwego abandi bananiweho maze nkayobora itorero ry'Imana. Rero ndasegetse ari ndatangara kuko nzi neza ko Imana yantumye ariyo kwizerwa kandi igomba kuzasohoza iryo sezerano. Rero njye ntabwo mfite gusubira inyuma, ahubwo mfite gutera intambwe ndetse nawe nzamusura namaze kugera kuri iyo ntebe. Kwanza niwe muntu wa mbere nzasura mu rugo iwe ngende tuganire mubwira uti bya bindi wabonaga ko bidashoboka dore Imana irabishoboye. Nzamusura niwe muntu wa mbere nzasura ndetse tuganire kuko avuze amagambo menshi ariko nanone
mu magambo avuze arimo aho yizeye nawe yabonye bitashoboka ariko nanjye ndashaka kuza nimara kuhagera nzamwereka ko bishoboka mugenderere Imana ibaho umugisha ikintu ca mbere nukongera kugarura urukundo hagati muri bo ndetse abafite gahunda yo kutagira urukundo bagahanwa kubera ko urukundo ni ikintu cy'ingenzi dukeneye mu itorero kuko nta nicyo kintu gisa n'icyabuze na niyo mpamvu bamwe bumva bacuranga ibyuma byabo abandi ntibabikoreho rero icyo kintu ngomba kugica kuko umuntu udafite urukundo ntabwo azajya mu bwami bw'Imana kandi intego yanjye ni uko umuntu wese uri muri ADPR kugeza kano kanya agomba kuzajya mu ijuru agomba kuzajya mu ijuru aba ari umwana urivukiyemo n'umusaza urikuriyemo ngiye gutanga impinduka ku buryo uwo muntu wese ngomba kuzamumurika imbere ya Kristo nkamubwira ati dore intama wambaye gushumba kuragira dore ngizi ngizi mwami rero nzabiharanira muri ubwo buryo rero wavuze uti hari abanzi benshi abateho bose babireba yari n'abagenda bagatakarizwa icyizere ndetse bakangwa mu itorero bagiye bava mu itorero kubwo kubangwa bitewe n'amakosa bagiye bakora amwe namwe ariko njye nzakoresha icyo Bibiliya ivuga biravuga ngo bene data nihagira uyoba muri mwe mwebwe ari umwuka umugaruza umwuka w'ubugwaneza rero zagenda mbagaruza umwuka w'ubugwaneza kugira ngo bagaruke mu murimo w'Imana ubwami bw'Imana bukomeze kubakika mu izina rya Yesu rero icyo kintu nzagikemura ndetse biri muzo napanze nzatangira gukemura ku murongo kuko naje ndeba mbona bifite imbogamizi kandi sinzaguma muri biro niyo ntego mfite nzaguma zenguruka mu midugudu ndetse no mu paruwasi atandukanye ndeba uko zifashe kuko ndifuza ko nibura umwaka umwe nyoboye ADPR nzaba maze gutanga impinduka nshya ndetse zifatika ku rugero rukwiriye ku buryo ninyiyobora nk'imyaka nibura nka 40 wenda niko ntekereza hari n'igihe yarenga 40 bizaba bimaze kugera ku rwego rukomeye ndetse n'abazasimbura nabo bakagendera kuri ayo mahame akaba alo muraho neza nyakubahwa nirinze kuvuga amazina yawe kuko ndi kuri kamera nashakaga kukubwira ikiganiro turimo turakora yego hari umukozi w'Imana umupastoro uri kuvuga ko Imana imuzanye kugira ngo ayobore idini rya ADPR ariko akabavuga ko ari Imana yamutumye hanyuma naguhamagaye nk'umusesenguzi nk'umuntu w'umunyamwuka nguhamagara nk'umuntu wize amashuri ukabuzi uko Imana ivuga ndetse ukamenya na n'igihe umuntu yavangiwe yego ese birashoboka ko Imana ishobora kubwira umuntu ko agiye kuragira umukumbi wayo munini ungana gutya itabanje kujya gutegura ibwire abari ku ntebe ibintu uko Imana ikora yego nta forumire bigira Imana ishobora gutuma umuntu akavuga ibyo yatumwe mu gihe kidakwiriye yego iryo si ikosa ry'Imana yavuze ahubwo ni ikosa ry'uwo yabwiye yego ijambo ryose ubwiwe n'Imana cyangwa utumwe n'Imana by'umwihariko kuri rubanda nyamwinshi yego ugomba kubanza kurisengera ugahabwa ibimenyetso kuko nta buhanuzi butagira ibimenyetso cyangwa butagira imbuzi yego ubuhanuzi bugomba kugira ikimenyetso cyangwa bukagira intsinzi igihe cyose wahawe ijambo la pela zalame kosikita la ide zalame kosega ubuhanuzi asantis niba hawe isezerano ryo kuyobora uwo mukumbi yego agomba guhabwa n'ikimenyetso kigaragarira abari muri uwo mukumbi kugira ngo koko nabo bizere yego ikindi cya kabiri iyo uhawe ijambo ukaritangaza guhabwa kuritangaza
makuru itangarije bagomba gusenga bagahabwa ikimenyetso. Yego. Iyo ntacyo babonye bafite uburenganzira bwo guhinyura iryo jambo. Kireke iyo ari cyo bita ari ijambo Imana itanga mu buryo bw'imbuzi. Ibyo ntibisaba ibimenyetso. Bisaba kwizera. Utizeye imbuzi, ibigendanye n'iby'imbuzi ikora bigusohoreraho. Si ngombwa uhabwa ikimenyetso ku mbuzi. Uyu munsi hari ikiganiro twakoze. Yego. Aricyo yatangarije avuga ko Imana yamubwiye ko agomba kubitangariza Abanyarwanda ngo kuko bafite umutima wo gucika intege cyane ngo yabonaga idini abantu barishizemo bashinga ibyumba bajya no mu yandi bakunze kwita amacaci. Yego. Habonetse komenti zigera kuri 92 mu munsi umwe. Yego. Habonetsemo komenti zirenga 30 zivuga ko hari abantu bari basanzwe bafite amakuru. Hari nk'iyo nasomye mu kanya, umuntu yanditse aravuga ati twe turi mu majyepfo, Imana yatubwiye yuko tugiye kuyoborwa n'umuntu ukiri mutoya. Yego. Ngo kandi ngo Imana iramushyigikiye ngo kuko yavuganye nabo. Haboneka indi komenti nayo ivuga ko hari umuntu ngo ni umubyeyi ngo we ngo yaramaze iminsi abirota ngo bari kuyoborwa n'umuntu w'umusore ngo ukiri mutoya ngo kandi w'inzobe. Ese ariko ubwo habonetse n'izindi nyine zimubaza ati birakwiye ni ibiki? Aho sinavuga ko aziye igihe cyane ko hari kuboneka abantu bavuga ko basengera muri ADPR kandi ndetse bakaba barahawe amakuru nijuru. Ikibazo aho kindi twakagombye kwibaza twese nk'abasenga Imana. Yego. Twagombye kwibaza ngo kuba ADPR yayoborwa n'umusore. Yego. Nifite izihe nyungu Imana. Ese gifite Imana inyungu nuko yayoborwa n'umusore cyangwa nuko yayoborwa n'umuntu ushyira mu bikorwa iby'Imana ishaka? Kuba yaba ari umusore cyaba ari ikimenyetso kigaragara ko ari uzashyira mu bimenyetso iby'Imana ishaka, yenda navuga ngo yaberetse ikimenyetso gusa. Yego. Kuko hari igihe Imana itanga ikimenyetso cy'uzashyira mu bikorwa ibyo ishaka. Ku giti cyanjye ku buhanuzi maranye nk'imyaka 5. Yego. Igihe turimo turasohoramo si igihe cy'ubuyobozi bw'idini. Yego. Ahubwo ni igihe cy'ubuyobozi bwo gutangiza ububyutse mu isi, butangiriye mu gihugu cy'u Rwanda n'u Burundi, bwo kubwira abantu Imana bataye, kuko abantu bataye Imana. Yego. Azaba ari ubutumwa bubwiriza abantu kwitegura, kwiyeza bakitegura kugira ngo bitegure kugaruka kwa Kristo. Ubwo butumwa rero niba yarahamagariwe gutangiza ubwo butumwa bw'ububyutse, aho njyewe nabyumva nk'inzira y'ukuri y'ubuhanuzi nari nsanganywe. Yego. Ariko niba ahagurukiye ku kuyobora ADPR kandi ntabwo Imana yigeze ivuga ko ububyutse buzatangizwa na ADPR, ahubwo yavuze ko buzatangizwa n'abantu Imana yatoranije. Ububyutse ntabwo buzabushingiye ku idini, uko buzakorwa mu madini n'amatorero yose, kuko hazaba hashaka gutera mu itorero rya Kristo. Yego. Rivuye mu matorero n'amadini yose. Ubwo rero avuze ko we agiye kuyobora ADPR, ryaba ari isezerano rye ku giti cye, nk'uko n'abandi bose bagiye bayiyobora bavuga ko babibwiwe n'Imana. Ariko we aravuga ko Imana yamubwiye ko ibabajwe cyane n'abashumba yari yarahaye inkoni ngo bayikorere umurimo, uyu munsi bakaba batari kuyikorera umurimo. Yego. Ndetse ko bamwe bari bafite gahunda yo kujya gushinga andi madini kandi atari uwo muhamagaro wabo. Yego. Ati rero Imana inyohereje kugira ngo mfate abantu bose bamaze gukurwa bamaze kwakwa inkoni nyibasubize. Yego.
Ati kandi mbere yo kwimika umushumba agomba kujya haba amasengesho y'abashumba bakuru. Yego. Ati umwuka wera akatwemeza ko ari we mushumba ukwiye kwimikwa. Ati bityo rero ndashaka kugarura mwe abantu agakiza kugira ngo Kristo azishyira umugeni we ntacyasha. Aho ubwo butumwa ngukwa buvuga. Yego. Niba ariko yabuhawe kandi ariko yabwakiriye. Napukame afata iminsi yo gusengera icyo kintu. Yego. Imana imuhe icyerekezo. Kandi anasaba Imana imenyeshe n'abandi bose ibyo bintu bireba. Yego. Bamufashe muri iyo nzira, bamutere ingabo mu bitugu kugira ngo kuko si umurimo wo gukorwa n'umuntu umwe wenyine. Nyakubahwa mushumba, murakoze cyane. Yesu abahereza umugisha. Kuri twese tuwusangire. Murakoze ku mwanya wanyu muduhaye. Sawa, sawa, Imana ibarinde. Yego. Ya. Urakoze cyane. Hanyuma ndibaza ko uyu mushumba nawe ari umunyamwuka avuze ibintu byinshi by'ubwenge asoreje ku ijambo rivuga ngo niba ari Imana yagutumye nibyo ariko usenga amasengesho kugira ngo Imana ijye kubwira abo wagakwiye kujya kubwira. Ndagira ngo icyo kintu mbwire kucyumva. Bo iki kintu ndacyumva neza kandi nanjye ndi gusenga. Yego. Kuko nago nshobora kubabwira ngo babyumve. Ariko nyamara ndasenga kugira ngo umwuka wera agende abagenderere ndetse babyumve. Babyumve kandi ndabizi ko mu gihe kitarenze gitoya bazaza kuza kunyishakira maze bigende neza nabo bambwire icyo umwuka yababwiye. Kuko umwuka agiye kubasanga namara kubasanga bemeze nibamara bumve ibyo umwuka abwira amatorero. Ndetse kandi hari bamwe yatangiye gusura kubw'amasengesho ndimo gusenga. Mu masengesho ndi gusenga, ndi mu mafungo ko ndasenga kandi ndazi ko Imana igomba kubasanga ikabemeza. Rero sindi hano kugira ngo nemeze abantu, ntabwo ndi Yesu, nta nubwo ari nje wemeza abantu, ariko utuye muri nje abasha kubemeza. Rero ndi gusenga kugira ngo agende abemeze kandi yatangiye kubageraho bagomba kuzumba kandi bakabyemera kuko ari itegeko ry'Imana. Urakoze cyane umukozi w'Imana ku kiganiro cyiza uduhaye. Hanyuma nk'uko tumenyeranye nzi ko utajya ukora ikiganiro ngo ubure message uhereza abantu. Uhaye umwanya kugira ngo tugana no ku musozo, nimba ari ijambo ry'Imana, niba se ari impuguro cyane ko byose mubifite, nagira ngo noneho utange message yawe ahasigaye ucumbikira ahangaha tuzasukure ubutaha. Yego. Imana ishimwe cyane kandi Imana ibaheza umugisha. Ndagira ngo tuganire amagambo y'Imana kugira ngo abariho insoreza nangana impuguro cyandi dusoze dusenga Imana. Tusome mu Baefeso urwandiko rwandikiwe Efeso igice cyaho cya gatanu umurongo waho wa 14 aravuze ngo nico gituma bivuze ngo usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira. Nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimukabe abapfu ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi ahubwo mwuzure umwuka wera. Mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano z'umwuka muririmbe mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Muje mushima Imana Data wa twese kubw'ibintu byose mubishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Kandi ndi nimugandukire kubwo kubaha Kristo. Amen. Imana rero ishimwe cyane. Somye amagambo menshi ariko ni amagambo akomeye, ariko icyo nababwira cyo nuko mugomba gukanguka
kuko umuco w'Imana amaze kumanuka, umuco ugiye kumurikira bamaze gusubira inyuma, wamaze kuhagera, umuco ugiye kumurikira bamaze gutakaza urugendo, wamaze kuhagera, Rudiani Mungu naye akurudiliye. Ndagira ngo umenye kugaruka kugira ngo Imana nayo yongere kugarukire. Nico gituma Imana ivuze, iravuze ngo nawe wasinziriye kangu kuzuke kugira ngo ubone kururu rumuri rw'Uwiteka Imana. Ko wagendaga utangira uhindure, umenye ngo Kristo aragukeneye, utangira uhindure gahunda. Ndabwira maparuwasi ari imande zitandukanye, ndatangariza imidugudu iri imande zitandukanye, ndatangariza amatorero yose ari imande zitandukanye, ndatangariza abashumba bose bari imande zitandukanye. Ntangire irinduko yagendaga atangira agende nk'umunyabwenge, kandi acunguza uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Ndetse kandi ndatangaza kugira ngo buri gace kose wayoboragamo, buri paruwasi wari uyoboye, buri mudugudu wari uyoboye, kumuyobozi Imana y'imitso kugira ngo ntangaze aya magambo. Ndatangaje ndavuga ngo tangira utoza abantu urukundo, tangira utoza abantu guhindura imigendere ndetse n'imyitwarire, kuko Kristo araje, aje guhemba abakoze neza. Imana inzanye mu gihe nk'iki kugira ngo ntangaze aya makuru, kugira ngo mbatangarize ngo mutangire mwirinde uko mugenda. Namwe bakristo bari imana zitandukanye mukurikira ubutumwa cyangwa se social media, ndawuni n'izo Imana yashyizeho kugira ngo mvuge aya magambo, tangaze aya magambo, mutangire mwirinde uko mugenda, mutangire mugwize urukundo. Ndabwira amakoro aratandukanye, mutangire mugarura urukundo. Ndabwira abanyamasengesho batandukanye, mutangire mugarura urukundo, kuko Yesu Kristo yukarimu, Yesu Kristo ari bugufi, arenda kuza. Ndagira ngo mwirinde, kandi ndavuze ngo mucunguze uburyo umwete. Nikimana ivuganye nanjye inyuriye muri jewe, iravuze ngo tangira ucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Ugabanye ubusinzi, mureke gusinda, ahubwo mwuzure umwuka wera. Ijambo ryaravuze mu minsi y'imperuka abakambwe bazuzuzwa, ndetse n'abasaza bazuzura umwuka, ndetse abana bato bazabanura, ndetse bose bazuzura umwuka wera. Iki nicyo gihe Imana ishyizeho mu gihe nk'iki kugira ngo umubwire ngo cyageze. Tangira uhindure imyitwarire yawe kugira ngo wuzure uyu mwuka wera. Imana ibagirire neza, kandi umugisha w'Imana ubabeho. Ibi nizabitangaza amaze kugera muri biro, nibwo zatangaza amakuru atandukanye, nibwo zatangaza byinshi bitandukanye. Kandi ndabizi neza ku muri paruwasi uriho, ku mudugudu uriho, nzabasura mwese, nzabagenderera, kandi tuzagirana ibiganiro bitandukanye, kuko Imana irabakeneye mu gihe nk'iki. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Hari ibyo utanyuzwe nabyo, hari ibita, hari ibyo utasobanukiwe, hari ubundi busobanuro ukeneye, hamagara kuri 0788 72 91 46. Nawe nzatataniyeyo, ngomba kuzagarura mu rwuri. Imana iwe umugisha, ndabakunda cyane, kandi munyemerera tukayoborana neza. Twese tuzajya mu bwami bw'Imana kubageza mu ijuru, ni inshingano zanje nawe n'Imana. Imana ibahe umugisha. Murakoze, urakoze cyane. Reka musabe kugira ngo usenge Imana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mana ndagushimiye kubwa iki kiganiro dukoze, dutangira twakubwiye ngo utangirane natwe ndetse utugirire neza. Hari bene data twavuganye nabo ku murongo wa telefone, mbasabye umugisha mu izina rya Yesu Kristo Jean Claude, ndetse na mwene data nabo mbasabye umugisha udasanzwe. Mana bagirire neza, bahazwe nawe, komeze kubuzuza ubwenge, ndetse kugira ngo bage bagwiza impuguro mu gihe nk'iki, babwira impande zitandukanye kutabara kandi kugira neza. Ndabwira abantu bose barivuga indimi zitandukanye kugira ngo buno butumwa bukibagiraho babashe guhinduka mu mitima, kandi bizere, bemere ko ari wowe wampamagaye, kandi ko ari ikintu uje gusoza gishya. Mwokomeza kubagenderera, mwuka wera suke mu itorero, muri paruwase, mu midugudu, impande zitandukanye, kugira ngo bimenyekane kuri Imana ivuga kandi igasoza. Asanti kuwa tubashishije, fasha abantu banyamakuru bayeze umugisha kwa buri kimwe cyose bagukeneyeho, abashe kucakira mu izina rya Yesu. Amen.